kwakiriye rero umushyitsi turagushimira ko witanze cyane. Murakoze cyane. Nitwa Iribone Alexi, ndo muturage wo ku Kamonyi mu karere ka Kamonyi, murenge wa Rugarika, akagari ka Sheri. Sinzi niba ndi buvuge ko ndi umukunzi, sinzi niba ndi buvuge ko gusa icyo ndi buvuge cyose kirahamanya n'ikindi mu kuko utangiye ibiganiro cyangwa utangiye ikiganiro ubwira kirimbuzi, ndi umwe mu bavuze bati ahari ubwonko bwanjye bwaruhuka, kuko ni kenshi nibazaga impamvu byo nibwira cyangwa se ibyo nsoma bitari mu nzira y'uko mbibona. Ni gute nibwira ibintu, ni gute nsoma ibintu ariko nkabona ndiri mu mwanya w'uko mbibona? Mbese ubwo wari ufite hari amakimbirane hagati y'ibyo wibwira n'ibyo usoma cyane? Ndabyibwira nkabishaka mu bitabo rimwe n'imwe, nkabona ni ngombwa ko hari ibimbwira amakuru, ariko amakuru nayo nkabona no kuyashyira hanze ngo abone, nabyo ni ikindi kibazo. Icyo gihe rero byagenze gutyo ukabura na nk'abaterankunga b'ibitekerezo cyangwa se ukabura abafatanyabikorwa b'ibanze mu byo wibwira, uraceceka. Uraceceka ariko aho ugaragara utanze n'amakuru ashingiye ku kiganiro muri gihe havutsemo guhita avuga nti burya hari abibwira nkanjye, hari abibwira nkanjye, harabona ibintu mu rwego nanjye mbibonamo. Byatumye rero mpita mvuga nti ahubwo ndumva igihe kigeze ngo nanjye ngaragaze uwo ndiwe n'icyo ndimo gukora cyangwa se icyo nakoraga muri jyewe. Buriya hari ibintu wakunze kutubwira, kutwigisha bigendanye no gukonektana n'isanzure. Kiriya ni ikintu kigoranye kucyumva cyane ko abantu bamenyereye kubana n'ibidahari. Umuntu amenyereye kubana n'ikintu mu kanya akakibura, ariko iyo ubana n'ibihari urabihorana. Kubihorana rero biguha imbaraga yo gutambuka, ariko iyo utabifite ugera imbere ugahagarara uti noneho se ndacanye. Ariko iyo bihari, iyo connection ihari, birakubwira ngo caha. Icyo rero cyaranyubatse cyane, cyaranyubatse. Ndavuga ni iki kiganiro birakwiriye ko nanjye ngerageza kukigaragaramo, kandi nkakigaragaramo ntanga umusanzu werekana ko ibivugwa ari byo kuri. Ibyo bivugwa benshi bavuga bati ibi ni ibiki, ahubwo hari ababifite nk'ukuri. Buriya muri twebwe mwene muntu ajya akunda kwivuga, ariko ni kenshi burya ibikorwa bivuga kurenza uwo uri we, kuko iyo ibikorwa bihari bitanga n'amakuru y'impamvu ituma ubikora. Cyane ko iyo ibikorwa ari bibi, ubwo n'ibikuvamo ni bibi. Iyo ibikorwa ari byiza, ubwo n'ibikuvamo biba ari byiza. Ariko nyamara kumva ubwirukirimbuzi bwampaye inzira yo gutinyuka muri za ngingo zigera kuri 6-7 watubwiye, bisa n'ibyahambuye kenshi ibintu byari muri iki amazingiro y'imbaraga byahise bimpa imbaraga nyinshi. Gusa ni kenshi umuntu yatekereje mu mujyo we, kandi ugiye guhangana n'izindi mbaraga z'imitekerereze mu mujyo wazo, hahita havuka amakimbirane. Havuka amakimbirane, ariko ya makimbirane arashira kubera ko nigeze mbibwira abantu, ndababwira nti burya iyo ugiye mu muhanda ushinzwe guhagarika ikinyabiziga iyo ataguhagaritse urakomeza, ariko iyo aguhagaritse urahagarara. Ni rero ibyo turimo gukora, igihe uwo tubibwira ari we leta atarimo kuduhagarika, nta kitubuza kubikora. Ariko igihe aduhamagaye akatubwira ati ibintu ntibyemewe mubicisha aha cyangwa se mubikore gutya, ibyo biba ari byiza. Ariko igihe cyose turimo kubikora mu buryo dutanze amakuru kandi tukayatanga ku babishinzwe ntibigireho ikibazo, numva mwe mutagira ikibazo. Ntahubwo ugifite yasa nkaho agishira. Umuntu ashobora guhita yibaza ati se ibyo ni ibiki wakoraga? Nkimara kumva ikiganiro jye nahise ntangira kubaka, nagise ngize igitekerezo. Uri iki kiganiro ntago iyo ucyumvise neza gituma ukura ibitekerezo mu bubasha bwawe. Ibyo bitekerezo uve mu bubasha bwawe ukabitekereza noneho mu nyungu z'igihugu. Mbese uba urimuka uva mu nyungu bwite, aha, ukajya mu nyungu rusange cyane rwose. Ni icyo kintu cy'inyungu bwite ni nacyo gisa nkaho kitwatojwe. Yego. Ni umurage rwose. Icyo kintu twaragitojwe ku buryo no kugisohokamo bisaba imbaraga nyinshi. Gerera amahirwe, wenda bitewe n'uko umuntu aba yaravutse, n'uko umuntu aba yaratojwe, ni ibyo wiyumvamo byatumye
mbona ko mugabo ubwirukirimbuzi bufite gushimangira ibyo nibwira kuburyo no kubishyira hanze yego sinzabura kwitwa muri mazina ariko ntibizambuza gukomeza icyo ro cyaranyubatse nagize igitekerezo rero nkimara kukumva na nubaka nubaka igisa n'igitekerezo ariko cy'umushinga avuga umushinga ariko nkubake wenda kugira ngo abantu banabyumve ntago nabikoze ukwezi kumwe cyangwa abiri ni projet nateguye hafi amezi atandatu igice cy'umwaka icyo cy'umwaka noneho ngiri andi mezi atandatu yo kuyisuzuma ariko ubwo mwuko kuyisuzuma nakoreshaga n'ubujyanama butandukanye ese ibintu ndimo gutekereza ibintu nabitanga ese ibi bintu byagira umusaruro ese ibintu ntago byabarwa nk'ibindi bintu bivutse mu kundi kuntu byaramfashije rero kuko abagiye twabo twagiye tuganira bose ndibuka ari umunyamategeko umwe wambwiye ati watekereje ikintu cyiza ariko kizakugeza aho ugomba kugera usigaye ugenda n'inkweto imwe nayo yacitse cyane rwose ati mu miguru ufite nk'itatu cyangwa ine usigaranye umuguru umwe w'inkweto ndabwira ni ntago byantungura kuko iyo ufite aho werekeza niyo wabangika tukayizingira ku birenge ugerayo ubwo mu mwaka umwe maze kukinoza niho nahise nerekeza ku buyobozi ndabanza ubwo ariko nari mfite ikipe mfite abantu b'ikipe dukorana tuvugana mbabwira nti ibi bintu bimeze gutya sinanabikora genyine tugomba gufatikanya nkababwira nti ariko mutuze ntago ari igaburo ry'aka kanya ahubwo ni ukugaburira abandi kuko dusa nkaho twatojwe kurya mbere y'uko abandi bahaga icyo kintu rero usa nkaho wakimiriye usa nkaho wagikuye mu bitekerezo by'ababonye ubwirukirimbuzi nk'ukuri kubohora ba proje maze kuyitanga nagize n'umugisha kuko bahise banyemerera bati iyi proje yawe ni nziza ariko yaba nziza yagira birasaba kwitonda birasaba kuganira birasaba kugendera mu ntugomba kurambirwa ni wowe ubitekereje nta handi uri bukuru ubufasha usibye muri wowe wabitekereje aho rero wabitekereje niho natwe tugomba kureba ko wabitekereje kuko ufite gukunda igihugu cyangwa se ufite ibindi bintu ugamije byaramfashije kuko maze kuyigeza muri Minaroc nibo bagerageje bahise bamu mukozi aratubwira ati icyo mugezeho ikibazo mujye muza nanjye ubwo nkagerageza gukora ibyo ngomba gukora ariko ikibazo kivutse wenda mu mitekerereze mbona sa nkaho hajemo ikibazo bigendanye na administration kuvuga nti reka njye kubasa kamumbi bigeze aha bimeze gutya ati noneho mu bitware gutyo urumva ari yabaye umujyanama wacu n'abandi twasaga nkaho twanabigijeyo noneho atari uko tubanze ahubwo twamaze kwinjira mu buyobozi bwite bwa leta ubwo byampaye imbaraga zo gutangira no kuhema inama wenda iyi proje impamvu nakomeje kuyibika hari impamvu ituma ntahita nyigaragaza ako kanya si uko nayigize ubwiru ahubwo hari impamvu yatumye ntahita nyishyira hanze ako kanya ariko nayo iramenyekana mu minsi iri imbere kuko hari uko turimo kubikora gusa icyo ngira ngo mbwira abantu ni uko igihe utarisobanukirwa igihe utari wamenya umurongo wa politiki y'igihugu cyawe urimo kandi ngo umenye n'ibyangiritse ibyangiritse kuri wowe nibyo wibeshye mugira ngo niko kuri biragorana kugira ngo ugire aho ugomba kugera kuri gye rero ibyo nabaye nk'ubikora mbere mbona hari ibyo wangiza ukabyangiza nk'umuntu ariko burya rimwe na rimwe ufite n'ubujiji ufite ubujiji bwihariye ukabeshyerwa byinshi ariko byose ukabikora bitewe n'ubujiji ufite ariko iyo umaze kumenya biguha n'amahirwe yo gushyira hanze ibyo bintu uzi rero wamaze kusobanukirwa wamaze kumenya iyo ugize amahirwe ukabona nka mugabo usa nkaho abishimangira akavuga ati ahubwo ibyo watekereje ni ryo hame ry'umuntu bihita biguha imbaraga zindi zidasanzwe nagira ngo wenda mbwira abatwumva buriya gihe ntago nkunda ku umuntu ashobora kumbwira ibintu nibyo ariko igihe ntarabitekerezaho ngo nicare ndetse ntago nshoboka mpita ninjiramo biransaba kubanza kureba ndebe n'icyo abandi babivuzeho kuko si ubivuze wenyine abandi babivuzeho iki ese inyandiko zivuga ziti izo mbasha kubona ibyo rero bigatuma bima amahirwe yo gutuma ubwonko bwanjye bukura buriya hari ikintu ukunda kuvuga gishingiye ku mitekerereze imitekerereze niyo nzira yo kubaho ku muntu ubwo ni kuri jye
bimara n'inzira zo ku zo gushyira hanze iyo projet ntangira no kuyikoresha ariko nifashije ba bantu bitwa itsinda kagerageza kwigana nabo kagerageza kubereka uburyo u Rwanda rwacu rwifuje ko aya umuco wa kera wakongira ukabaho atari uko tujya kukura ahandi ahubwo tubifitemo ahubwo twarazimiye icyo kintu hari abantu bambwiye bati ariko upana iki na mugabo n'ubu barahari bati ni icyo upana na mugabo ni n'ubunyarwanda nta kintu n'ubunyarwanda nibwo bufite isano yanjye nawe ni kandi muhumure muzamubona bituma rero bumva ko ikiganiro cyawe gifite ishingiro ku byo ndimo kubabwira ibyo nibyo byatumaga mabwira nti muhumure mugabo afite abandi bakorana kandi mo bakorana namwe mwabamo ni kuko icyagamije n'ukugira ngo tumenye nihuse rero maze gushyira hanze iyo projet na yansabye ko ngenda nkoranama nama nkoresha inama muwo murenge wose nakozemo inama mu murenge ntanga raporo impapuro ndazifite ariko ukabona harimo inzitizi kubera ikintu n'igishya noneho kibaye pratique ugitanze ari gishya gishyizwe no mu bikorwa si iyo mikorere itegetswe nandi iyo mikorere itanzwe nandi aho rero niho nasobanuye kenshi kuko urumva niba nawe nagerageje gutanga projet byari ngombwa ko ari je ubu wa mbere mu kuyishyira mu bikorwa ntago nari gutegereza ngo noneho ngo reka abandi bayishyire mu bikorwa kandi ari je wayitangishe ubwo hagati nabaye nkaho nsangana n'urwego rumwe tarubwire natekereje ibintu ngibuko byubatse ngibuko bimeze ariko bibaye byiza twafatanya ariko ni ikintu nagiye mbona muri benshi bagiye batangira iyo bitangiye bakubara nk'umutekamutwe ubarwa nk'umuntu ufite ibindi ugamije bigatuma utanihuta bituma utihuta bikanatuma abandi babareberagaho cyangwa se bumvaga imvugo zabo ko ariko kuri bahita basa nkaho babatinye ariko iyo wakoze ibintu ufite umutekano uvuga uti ndi mu gihugu gitaje ntafiteho ikibazo bituma ukomera n'ukugezeho ikibazo n'ukubwiye byinshi ahubwo bituma ukomera ukajya kureba ibindi bavuga uti ibi bintu ambwiye ese ntibyaba ari ukuri nkaba mbirwanya bigatuma ujya kurwana ahubwo no kumenya impamvu bikubwiye no kumenya inzira zo kubikiza nimubwo rero nihuse aho ngeze ubu aho ngiranye na Minaroke ubwo niho ngiye guhita mvuga nuko bambwiye bati ubaho bigeze ni ukubaka umuryango kubaka umuryango wubakiye ku kumitekereze wagaragaje ariko nge ntago byantunguye kuko nubi nabikoze mfite uwo mugambi nabikoze mvuga nti ngomba kubaka umuryango utegamiye kuri leta kandi nkawubaka nshingiye ku muco kuko hari ukuntu buriya twambuwe ibintu kandi tubyamburwa n'icyo mwavugagaho cyitwa madine ejo asa nkaho yatwambuye ubuzima bwacu aduha ubundi kandi buri business kintu murakivuga nkumva nge mu muragishyiraho ahantu hasa nkaho hakwiye muri jyewe abantu rero ni kenshi batumva ibintu kimwe nawe ariko nanone bikaba ngombwa ko uko barushaho kubona ibintu bijya mbere kandi ntawe gutera amabuye mba ariko mbyita bituma barushaho gutinyuka nabo reka noneho tukubaze iyi projet ntacyo reka iguma ari ubwiru yego nikigera uzajya hanze ariko ubwo ahari icyo twifuza kumenya gusobanura nuko ari projet mu nyungu rusange ni projet mu nyungu rusange ni igikorwa wakoreye mu nyungu rusange cyane rwose ntabwo ari umushinga bwite oya si umushinga bwite igihe cy'umushinga wakinjijwemo n'imikorere igusaba kuba wabinyuza muri umurongo ariko ntabwo ariyo ntego ntabwo ariyo ntego nahagurukanye ibyo bisobanuke hatagira uguhuza n'inyungu bwite kuko wabuze umushinga akavuga ati we yashaka kubaka business ya bwite muri ibintu byose bigira umurongo bikorerwamo umurongo rero wahawe n'igihugu nuko bijya mu mushinga kugira ngo ahari ngira ngo bigirwe n'uko byitwaho hanyuma ukatubwira yuko wayihawe cyangwa se wayihagurukanye uri wenyine ushaka nyuma abo musangira intambwe yego urababona narababonye
mubushobozi bwite nanone cyane ntabwo ari ubushobozi rusange wiwe ni mubushobozi bwa wafasha amafara washa amafara ubu byo byose byo tuvuga ubushobozi tuvuga amafuga bifatika wiwe ubushobozi bifatika iteka n'amafaranga cyane rwose amafaranga bayawe bwite nabo mushoboye kubona sinzi utangira umushinga yego projet yo gufasha abantu yego ariko imbaraga zawe ukavuga ko zakuvuye mu kumurikirwa cyane rwose kubyo warusanze ugufite awiwe ibyo bintu byawe uvuga warufite byatangiriye he byaje ryari watubwira isano n'amateka yawe nabyo bo ni byiza burya iyo umuntu ahaya makuru asana nashingiye kuri kuri nyirubwite biba byiza kuko ntago nge nabayeho numva natekererezwa ibyo byatumaga nyirana n'amakimbirane n'abandi ariko nubundi wigeze kubaho kuyoboka idini birumvikana n'umuririmbyi ukomeye waririmbaga mu bimbere mu binyuma naririmbaga mu binyuma urumva nijwi yego nijwi rirumvikana ko nari gusa na wenda ubuzima bw'umuntu butangirira kuri primaire ariko primaire niga primaire ni naho na nibajije se ibimbaho ni ibiki ko hari igihe nka mwarimu yashyiraga icyo bita amahurizo hariya nibashyize ihurizo hariya nge ntago nanyurwaga ntarabona byibura inzira eshatu cyangwa ebyiri kandi zemeza ko iryo hurizo rishoboka niba mwarimu ihurizo ni arishyize hariya nkarikora niba mpaye vi kuri gene bimpagije ahubwo ndasubira ndo gushaka indi nzira icyo kintu gisa nkaho ari cyo cyagiye kikinkuza kirankuza aho nyobokeye idi mbe umudivantiste ufite ni na korari ni ngombwa nta muvantiste korari izwi rwose ifite n'ama kaseti agaragara ku buryo umuntu ashobora kunyumva uwunza leta yumva ko nakora leta yimenya byose mbo kubwiriza byurumva umuntu ufite inyurabwenge nk'iyo ntago yari kubi ntago byari kumuhusha ariko rimwe na rimwe ugasanga ntago ndimo guhuza neza n'ubuyobozi kuko niba jyewe hari uko mbona ibintu nkabona hari uburyo bitwikiriwemo biri bumvune ariko uko ntemerewe kubihindura ndicecekera ibyo rero byabaye nkaho bikomeza mu buzima bugoranye muri jye ariko igenda avuga nti byanga bikunda ntago nzapfa ntagaragaje uwo ndiwe numvuga icyo kintu kindimo icyo rero nicyo cyatumye ngerageza gutanga icyo gitekerezo cy'uwo ndiwe ku rwego rw'igihugu icyo turimo tugerageza guhuza ni imbaraga zo kumurikirwa zo gusobanukirwa yego yego n'umusanzu wazo mu mbaraga z'ubushobozi bukorera abandi yego yego abenshi gukorera abandi ntabwo ari ibintu bimva si ibintu ntabwo bivuze ngo ntushobora gukorera abandi utamurikiwe aha rwose niyo message wiwiwi nibyo ntabwo iteka n'abantu batubeshya ko badukorera bikaba byararangiye tubona ko bikorera yego yego icyo babuze ni ukumurikirwa iyo bagiye iyo baba mu byukuri bafite uwo mucyo yego bakabaye bagaragaza imbuto zawe kuko umucyo ugira imbuto zawe rwose ntangira izi nyigisho abantu bumvaga ngo mfite agenda yo kubarya yego basaba amafaranga ufite umushinga nanjye ubyara inyungu ariko ubu ibyo byose imyaka maze ine hafi igiye kugera muri itanu umuntu waba ugitekereza gutyo yaba ari utangiye hari kunyumva cyangwa se ufite ikindi kibazo yego ni ukuvuga ibi ngibi wowe uje uri umuhamya wabyo cyane rwose cyane rwose hari igihe nikigera kutubwira iyo gahunda yariyo abantu nibwo bazatangara bitaho wiwe yewe ndayizi yego yego niyo mpamvu natangaye ariko sintunguwe yego ikintangaje cyantangaje ni uko mu gihe gito maze ibihamya birimo kwigaragaza wiye nibyo rwose kandi ntituziranye oya ntago tuziranye nimero yanjye ubundi wayibonye ute urumva nka mwarimu ikiganiro ni ngombwa nimero kuyibona icyo mvuga ni uwayishakiye ahandi si igihe wayiguhaye oya ntago ari wowe abantu bumve ko hari igihe ibintu abantu babyumva bakagira ngo hari imikino yakiniwe hanze yego buriya barahuye ahubwo wenda
nkuciye no mu ijambo umuntu twumva niyumve kwibyo jewe nta nabikora ntushobora kunkinisha uko wiboneye kubwa inyungu zawe ntabwo bishoboka niwundiwe kumbwira ngo reka dukore iyi gahunda imeze gutya ku mpamvu tubeshye abantu oya ibyo nibyo mbwira abantu ubu ni ubuhamya bumwe mu buhamya yego kuko hari abantu benshi bifuje gutanga ubuhamya nanasaba ko nongera kubasaba ko bahamagara nimero bahawe yo kuba umuntu yabafasha kubigeraho bose bifuza gutanga ubuhamya kuri kuntambwe bateye nyuma y'ibiganiro bumvise igihe kinini nababwiye ko bahamagara kuri 0788 39 65 15 iyo nimero izabafasha kuba banoza ubuhamya bwabo yego kuko jyewe hari igihe ibi bintu bigenda bimbana byinshi kasaba kugira abamfasha nibyo ahubwo udafite abagufasha bihita bi nkanjye mbyiheraho kuko byaguka ugenda uba muto mbyiheraho cyane bitangira uri mugari kuko byaguka ukagenda so iyi nimero y'abantu bifuza ubuhamya gutanga ubuhamya bayifate ni 0788 39 65 15 ku mumaro ikiganiro cyabagejejeho mubyumve neza urayihamagara ushaka gutanga ubuhamya ku musanzu w'ubwirukirimbuzi ku buzima bwawe rwose ibindi uko bizagenda ntago ari ngombwa kubibabwira ariko buzageraho mushaka ko bugira wiwe ndetse bunaharenge ariko bumve yuko igitangaza nk'umuntu wese ukora ibintu atabona atateguye mbere urumva ntabwo iyo ugiye gutangira wenda udufashe urugero iyo ugiye utangira urugamba uravuga uti nshobora gutsinda cyangwa sinsinda ni ibintu bibiri iyo utsinze biragushimisha wiwe bitewe nanone n'amateka hari y'urugamba uko warutangiye bikanagutangaza cyane rwose ndatangara rero kuko imbuto zizi ntambwe z'imbaraga zirimo kugaragara kandi zikagaragara nta mbaraga zanjye nabishyize uretse kwigisha nkataha ukitahira wenda n'abatwumva hari impamvu babyumve neza so uko binateye ikibazo kubivuga ariko hari impamvu n'urumva niba ndimo gukorana na Minaro hari impamvu ituma nahita mbishyira hanze ku ariko nibumve ko nibinajya hanze munsi nagarutse noneho mvuganije kubabwira bari mu bantu bazatungurwa cyane kandi nanjye naratunguwe yego nanjye naratunguwe ntabwo ari ikintu cyoroshye ni ikintu gikomeye cyane abenshi nzi neza yuko muri twebwe abagikora ni bakeya pe ndabahamiriza warabuze utireka nceceke kubera iki wabitekereje niko nubatse kuko mu wenda bya na mama umbyara yakubwira mu bana be ntago ngira amagambo menshi kandi ntago nkunda mbese urusaku ntago nkunda kagira amagambo kuri jyewe bibi ambuza gutekereza iyo uvuga cyane ntutekereza yes uruvuga ngo burya hari umuhanga wavuze ngo iyo uvuga ubuhomba niyo mpamvu rero dufite ibihomba byinshi yes inaha mu bihugu byacu turavuga cyane uvuga ngo kandi ukavuga nta mpamvu n'imana tuzi kuyibwira gusa abantu barayibwira gusa ntago bayumva ntibayiha umwanya njya mbiganiraho n'abantu tuganira bajya bambwira batari ko ubundi imitekerereze imeze ite wenda bagasenga ntubwo urasenze none se ikigaruka mu iyo sengesho uragikurahe ngo ya none se ngo niko twabitojwe none se wakwitoje kuvugana n'Imana kurenza uko watozwa kuvugana n'Imana twihuta ndashaka kukubaza umuntu uguteze amatwi ubu ngubu wamubwira ko izo mbaraga wibonyemo nawe yazibonamo ijana ku ijana ukabimwemeza cyane rwose bimusaba iki mbo ni cya kindi cyo kubanza kukumenya aho ahagaze mbere na mbere iyo ugiye kwaka ibyangombwa aragura abatufite imyaka ingahe iso ni inde ukomoka kwimenya nabanze yimenya kandi kubanza kwimenya hari ibyo bigusaba bisaba iki rero icyo bigusaba ikibanze banza umenye inkomoko
Icyo gihe rero niba uri mu Rwanda ntubyaza umusaruro icyo kintu ni inzira imwe yuko ufite ikindi kintu ki ntabwo nuko mvuga none ufite ubundi bumunye urakoze cyane rwose ariko n'ubumuga buravuga buyu nuko ko nta bumuga butavurwa n'ubutavurwa burabungabungwa iyo wimenye iyo wabumenye n'iyo wabaga uti tubanze twimenye kandi kwimenya bitanga intego umenya purpose yego menya icyo waje gukora yego yego icyo waje gukora kenshi usanga ari ugukorera abandi nta kindi ntaga ari kwikorera niba kumanura mu gitaka hariya bamanura ikiziga cyawe wabuga no barundi nta kintu uriwe wambaye ndeshwi na konte yawe ntabwo umanukana ashwi imyenda yawe myiza ntumumanukana n'ukuri izo modoka zibitangaza nta zirasigara mu bandi n'ubundi ahubwo nta nkuciye mu ijambo buriye umuntu apfuye ubundi wagatekerejwe ari ukupfuye kuko niho butagitekereza bibaye byiza rero kuko baguhitiramo kugomba kugenda umeze niho byakabaye byiza kurenza uko niba turi kumwe hano muri studio imivugire yanjye n'imivugire yawe nyuma y'ikiganiro baduruha kuyungurura ibyo twavuze noneho binaduhinzira zo kuvuga ngo ibyo twavuze bifite umusaruro umeze uti uwo nguwo rero ni Alexis iriboneye n'umuntu rwose waje hano gutanga ubuhamya bw'ibyo yagezeho tunabonereho gushimira abantu bakorera abandi n'ukuri biri mu murage wacu yego yego wa Ruganzu nibyo nibyo yavuze ati turabagaragu ba rubanda wiwe nicyo kituzana kibazo gikomeye rero ubu bugaragu abandi barabujyanye babushyira ku Mana ubu turabagaragu b'Imana aha Imana itahari tutabona n'ahubwo ati genda korera Imana yego kuko yabyise Imana ukabimuha ukamwizera naho araku Imana nindaye aha yego arakorera indaye ikintu cy'ubukozi bw'Imana rwose icyo yaguhumishije gusa nuko yagutinyishije Imana akivuga Imana udahitatekereza muhinjiraho ngo akivuga Imana biranagoye kuyitekereza ahubwo menya ko ari Imana biraza kubusobanuka rero biraza gusobanuka ibyo byo nta kabuza intambwe irakomeye kandi irakomeje dushimira abakorera urubanda kunze zibanze kugira ku nzego bwite za leta z'igihugu ariko n'abadakorera rubanda tubagaye bigaye nta kikubesheje aho ngaho urangiza umwanya urimo gukonsoma urimo kwangiza space na air nta kibamarira bari wabona cyaki kirondwe kijya ku nka kikayinyunyuza gusa abantu babayeho nk'ibirondwe n'ukuri mutubabarire muveho ngiye cyanyu cyarangiye ubaho ukorera abandi witangira abandi witangira abandi nibwo utazapfa cyangwa tuganira bwa mbere nakubwiye ntiburya umuntu upfa n'utaragize ibyo akorera abandi nibyo rwose kuko iyo usigaye uvugwa ubugihari ubuhari babyumvise kuko iyo utacyumvikana uhavuga uhari nyine uhari ni uvugwa ubutuvuzi iboneye nuko araba agihari nubwo yagiye umubiri we utakira mu by'amaso abona ariko arahari mu mumaro umuntu rero ni umumaro yego urebe umumaro wawe ni uwuhe ubushobozi washoboraga kubona reka twakira abantu batefemalo muraho neza byo ni mugabo muraho tuje na n'umutumirwa murakoze cyane nanjye nitwa Murinda Bibi Jean Bosco yego Murinda uherereye he ntuye Masaka aho bita Irusheshe turahabona yego n'ukuri John Mugabo navuga ngo waje uri igisubizo cya bari bafite ibyo twibaza byinshi byaducanga ariko waje ufungura ibintu byinshi cyane abavuga ko ari intumwa y'Imana tukugukuza cyane cyangwa kukwita utari we
ariko kuko mbibona mbona ari intumwa y'Imana mu banyarwanda hamwe n'abandi benshi batwifuriza ibyiza hamwe n'abayobozi beza dufite wowe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame rero nawe rwose uri umwe muri abo murakoze mukomeze rero mutube hafi muduha mutwuhira muduha ituma dutera imbere mu bitekerezo tukareka guta umwanya kwirirwa twangiza umwanya mu kwibeshya gusa murakoze cyane no kubeshywa tumiragura ibitari no kurya kataribwa kurya kataribwa batugaraguza gati twarashize ariko igihe kirageze cyangwa cyarageze muri benshi tugenda tuganira hari abandi utari n'abo nduta bakumva ibitekerezo mbakuraho mwebwe tukahagurukaho duhagurutse numva basa nk'aho nabyita gutsindwa kuri bo ariko barengaho ngaho bagera hirya ugasanga nyine ni kwa kundi kwa kwangiza umwanya iki n'iki ariko buhoro buhoro njye numva nanjye mfite icyizere yuko ntabwo murera ibuye nk'uko wa munyarwanda yise umwana we ngo nitsindere ibuye ni ukuri kuraje mukomeze ndabashimiye kandi nzahora mbashimiye murakoze cyane murakoze nawe umuvandimwe Rusheshe n'amahoro yego okay nashakaga gushimira iriboneye yego ni umuntu w'umugabo w'intwari cyane kandi wakoze ibikorwa bikomeye murakoze cyane igikuru umuntu yavuga ni umusaruro w'ibyo mwagiye mutanga mu myaka yose yashize ariko kandi nanone ni icyitegererezo cy'umurongo mwiza wo gukora ni ukuri aho umuntu akora atabanje kuvuga ngo mbwirwe icyo gukora oya oya iyo wamaze kumenya ubwawe wiyumvamo umurongo mwiza wo gukora utabanje gutegereza abaguha amabwiriza nicyo cyiza rero twashimira uwo mugabo iriboneye igihe twaraganiriye iminota myinshi irenze iyo amaze kuri radiyo ni umugabo ufite umwiza wo kuganira nawe rwose murakoze cyane murakoze cyane turagushimiye muraho neza nitwa Muhire Inosa ikintu kimwe nshimira ndabanza gushimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame wazanye impinduka mu Banyarwanda uko Abanyarwanda bari babayeho uko basanzwe bariho bameze neza ziri hariya ariko tumaze kugira ubwenge budasanzwe ubu haje ikoranabuhanga rero ntiryabagaho kandi hari abayobozi b'ibihugu imyaka 60 ubu niyo muze kuba mwaraje imyaka 40 warakoze byinshi muzaza w'intwari cyane ndayishyigikiye cyane turakoze cyane ikindi nshaka ndashaka kugira ngo nzaze tuganire aho ngaho ndahotese nta kibazo rwose urakoze Imana ibahe umugisha nawe uyu nawe ati ndagushimiye mwatumye nikunda ubundi kubera kuba inzererezi mu madini byari byarantesheje umutwe ubundi umunyarwanda sindi umunyedini ndi Blandine wikagunga Blandine urakoze cyane uyu ni ngamije w'igikondo ati mugabo nanjye mbishimangire uri intumwa y'Imana y'i Rwanda inyigisho zawe zasubije ibibazo hafi ya byose nibazaga mu buzima ku byerekeye Imana nibyo rwose Imana ivuga mu madini ni igihangano kandi igihangano nticyarushwa gihanzwe ubushobozi niyo mpamvu iyo mana y'abanyamadini idasubiza ibibazo twatejwe nayo nk'uko Ruganzu yabwiye umugaragu we ko misiyo y'ubuzima ku isi ari ugukorera abandi ibyo rwose ndagushimiye komereza aho tukuri inyuma mwarimu mwiza uraho neza nshuti z'i Rwanda nitwa nshuti mvuka Rutunga igasaba aho u Rwanda rukomoka ubu nabaye umwigisha mu bo tugendana ngerageza uko nshoboye ngo numvishe abantu imyumvire ikwiye ubu mu baturanyi ndi mwene ryango me ni kubanyita gusa ndabinezererwa none ndabaza uwo mugabo ntabandi basangira nge ndashaka ngo tumuje inyuma nawe ajye imbere nimero yanjye niyo ndayimuha mwatubwira ubwitange tubashije tukabutanga nge ndi ndwanyi cyane umuntu wese ufite amatwara y'ubukirisitu ndabyanga ndabyanga izindi mbaraga n'andi mahugurwa yimbitse nge nkeneye urubyiruko dushaka uburyo twisuganya tugakora igikorwa kibereye u Rwanda twihuze pe dufatikanye birusheho
mujye mutumira urubyiruko ku mpande zombi haba ibiganiro mpaka bikangura imyumvire ku bantu nk'urubyiruko rubarizwa mu madini hamwe n'abasezereye idini maze tukarushaho kubakana ariko tugamije intego nziza nge niteguye gufatikanya n'urubyiruko nitwa Shuti arakoze Shuti nimero yayitanze bavandi murakoze turi kumwe ibyo nabitse ntago nabitse kuko ntashaka kubitanga turabitanga mu minsi iri imbere nimero yanjye ni 0 7 8 5 5 3 2 3. Urakoze cyane, nkushimiye cyane Alexi. Nawe ngiye ndabashimiye.